Mama, hagarara! Hagarara ndi Yesu wanjye, hagarara! Njye reka nkubwire, aho kugira ngo nshakane n'indaya imeze nkawe na rupita, ininja rupita imeze nkawe, y'inyamanyanga, y'inyamayeri, ikintu kitagira ukuri na kumwe, kubakira ku kinyoma, wambaye sino. Se ndanyurayo mwana kuko? Mvana urutwe rubi imbere se nyine, mvana urutwe rubi imbere, sinzongere no kukubona mu maso yanjye, uri kumva? Dinaragiye, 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 eh eh eh. Umuroza haryaye Korodina se yari yakubwiye ngo azashaka mbere yawe, reba ari kwa nyina rwa rukara rwa rusakuriya azabona umugabo. Ubwo singira ati umugabo wanjye ageze hano. Ahubwo wenda ndagira amahirwe mu bukwe bwawe mbona agasore kambaye. Kuko afite inshuti z'abasore nyinshi. Yego. Beza. Yewe buretse. Umva Dina, umva nkubwire, ubukwe bwawe binshimishije, umva. Ariko papa, papa. Yego, ukumva mwana wanjye, waje kwitegura se? Narangije kwitegura, ariko ndi kubona ibintu ntazi ibyo ari byo. Ibi ndi kubona ni ibiki ko? Wowe tegura tugende. Oya, umva ikibazo ndakubaza, umva ikibazo ndakubaza. Ko ndi kubona wagira ngo ibintu biri hano si ibyacu, ahubwo wenda Yose ni iby'abandi, ni iby'abandi. Ubwo jya tugende, jya tugende, abantu badutegereje. Wantenguha gutya koko? Tugende. Uzi ko njye namaze kwiyumvishamo ko ibi bintu Gutenguha bishobora gute si kutaba ibintu? byiza? Bitari byiza. Biraba byiza gute ndi kubona ibintu biciriritse gusa? Ziriya ntebe zimeze gute? Biciriritse iyo biciriritse. Ariko gufata amafaranga ugahereza abantu bagakora dekorasiyo nzima ni ibintu byari Biraciriritse binaniranye. gute? Biraciriritse gute? Ubwo tugende ubwawe. Iriya modoka niyo abantu baragendamo. Si imodoka ibaye iki? Twegerane. Ibaye iki? Si imodoka sigaho kugeza ikibazo wagira ni uko wagera ahandi igahagarara. Oya, oya, uretse amakwasiteri kwaba hari koko. Hano Umuntu urataha ubukwe ukajya kubyigana muri twegerane, ibyo bintu ukumva ari ibintu koko byima? Hariyo ba uyu si tukayikodesheje, abagore bayikodesheje. Hari zingahe? Hari imodoka zigera muri eshatu gutya zikaba kaba. Twegerane eshatu? Yeah. Abandi baragenda n'amaguru. N'indi yabagenera iri aho ku ruhande. Abandi baragenda n'amaguru. Bategamo moto ni amafaranga bafite. Ayiga mana, si papa, kuki ibi bintu mwabigenje gutya koko? Ushaka ko tubigenza? Nta dekorasiyo, nta myenda mizima abantu bafite, ni ibintu bimeze nk'ibintu byo mu batindi, mu bakene. Gute mwana wanjye kuko? Papa, kamubwire. Ushaka kuzamuza mu biciro, ushaka kujya Oya. kwigira umukire. Ntabwo ari ukwigira umukire Buriya, cyangwa kuzamura, reka nkubwire. umva nkubwire. Nanjye umva nkubwire. Tuza, tuza nyumva, buriya nibwo bushobozi yari mfite guca mu kiganza, twumvikana yose ndenda akoresha ubushobozi nari afite. Ah, reka nkubwire, uri data, ariko hano humbereye umuntu w'imbwa tu. Ibyo bavuga muri ubwo buryo ngo ndibwe? Oya, ntabwo uri imbwa, ariko ibi Uburyo baba batuduka ngo nyine. Njye reka nkubwire neza, ibyo aho kugira ngo nkore ubukwe buciriritse gutya byarutwa nkabwiherera. Hanyuma n'amafaranga natakaje mwana kuko Nibyo, waratakaje. None se? Nanjye naratakaje, ariko se amafaranga natanze niba nta kintu kizima cyavuyemo, si byari kurutwa nkabyihorera? Narakoze ubukwe, narakoze ubukwe. Dina. Abakobwa b'amasugi ntabwo. Yandugira buriya nabwira ahuzamo ra Yangigiwe ntukizwe. Ntabwo yabimenya, ariko nari nakubwiye ngo umubwire wa muhungu we, wanze kubimubwira, ariko nabiganje nawe. Tugizemo mani. Nta nubwo azaza kubimenya, twebwe tuzi ubwenge, umva. Abakobwa b'amasugi barakicaye iwabo babuze ntiwababaza ngo bite. Ingora. Yewe fiye. Ariko wowe wakamanitse uramubonye. Ugasanga birarabuje. Ngo yarariraga tukamuhoza Dina, none nikavunuza muduhoreza yiya mbe Dina we urambabaje. Cyangwa ntubonye umugabo. Urambabaje kuko ugiye, ariko tuzongera gusireyinga. Iyo abantu baje mu bukwe bazanywe n'iki? Ni ukurya bakanywa bakareba n'abageni bagataha. Ibyo kurya byo birahari birahagije, mwereke ibindi wenda ukuntu mbyikorera. Ibyo kurya byo umuntu ararya n'abafite gupfunyika bapfunyike bajyane ibyo barya iwabo. Inyama. Ibyo birahari. Inyama nicyo kintu cya mbere kiguta amazi, inyama zirahari. Inyama ntabwo zibona amazi. Eh? Inyama ntabwo zihana amazi, inyama zirahari. Mwakoresheje ibiro bingahe? Ibiro byo birahari. Nyine mbwira ibiro mwakoresheje. Wigira ikibazo, inyama naguze ibiro 20 birahagije. Ayiga mana. Nose ni bike Ibiro cyangwa ni 20. byinshi? Ibiro 20. Ni byinshi, si byinshi se? Si papa, waretse tuga. Reka nkubwire rero ko umwanzuro hano. Wowe mwanzuro ugiye kumbwira? Umva nkubwire. Bwira. Tugiye kwegeza gahunda zose inyuma, tubanze dushaka ahantu tuguze amafaranga, dukora ibintu bizima. Bitabaye ibyo, ntabwo ndakora. Reka nkubwire. Kw'Imana, ugende abantu bose wahaye amafaranga bayagusubize, aba dekorasiyo biriya bintu. Amatariki Ntabyanze. Ntacyo, nta kibazo. Reka nkubwire, reka Byarabyirengeye. nkubwire, reka nkubwire, mwana Aho wanjye. kugira ngo nkore ibintu njyewe bipfuye bimeze kuriya, mbese ubu njyewe naba nakoze ubukwe? Reka nkubwire. Uzi ko nta n'ubukwe natashye bumeze kuriya? Rega marike, ntuzi ushaka kugira ngo ugende ubw'abandi uko wabubonye, ariko nawe ubwawe ugende buriya nibwo bushobozi nari mfite. Iyo ushaka ahantu waka amafaranga, babanza yagusubiza. Aho natse amafaranga hose hasi, aho nagiye niguriza hose hasi. Iyo umuntu buriya ntuzabone ngo abantu bakoresheje ubukwe buriya bwahambaye, ngo ujye amafaranga menshi nako umufuka wawe, amenshi arayigurije, twumvikane, abenshi arabigurije hirya no hino kuri banki bigurije. Nushaka kujya none kwiguriza nandi nateye nasi nza kuyishyura. Humura nawe n'ejo yewe mfite icyizere yuko mu bukwe bwawe ngomba ko uri umusore, koko ko uri umusore. Urabe wisize kuri wa muti naguhaye, urabe wa wisizeho ku buryo umusore wese urakubona ahita yumva akeneye kukugira ute, kukurongora. Uwo muti nawisize, nawisize. Gusa njyewe uyobewe ko ari ibanga. Nubwo mfite igikara, uzi mukajya bari abasore barambara umugabo wawe, ukuntu bambonye nkabona bari kundeba neza, bari kundeba n'impuhwe. Hagati iyo ugenda ukisize, nta muntu utagukunda. Ahubwo man, utazanyambura buke ko naguhaye 100,000 byanjye ngo ukore ubukwe, utazatuma ngo usanga iwawe tukabiba uriya 100,000 nagujije mama wawe. Amakado barampa, nta mafaranga araba arimo. Ako wamugana. Amafaranga barampa, nta mafaranga ndahita Cya nyakwishyura. kivuga nkagira ngo ni cya kado, uzakimbikire, uzambikire, usome biryohereraga. Humura, nzakikugurira, nzakikugurira sha, humura sha. Ariko mwana, dore ngo turahavunikira. Sha, Uriya mukecuru, reba igihe twahereye dushaka umuti, twarabuze uwatuvura. Uriya mukecuru tuzajya kumushimira. Ibyo. Uriya mukecuru waduhaye imiti, tugomba kujya kumushimira. Ubukwe bwawe Mana, ubukwe bwawe ukuntu buvuye kure sha. Narenze ko Nabwo bushobozi n'amafaranga mama wawe uzamwubahe. Mama wawe yagiye araguza mu baturanyi, inshuti ze zose bamuguriza amafaranga. Mama wawe uzamwubahe. Uzi amakereda arimo, uzi amakereda musize mu rugo? Ikiri na papa. Baraza guteza cyangwa unara. Ngo ntacyo navuga, amafaranga wanyu barimo no mu rugo, nubwo arakugujije amafaranga mu rugo ntibabizi, iwanyu bagujije no mu rugo, noneho na mere yarabagujije. Uzi ko se wagacwa we umutima nkariye kiriya kigabo kugira ngo kitazaza kumpesha umutwe k'umwana wacyo, kugira ngo tugiye kuba natabimenye. Ntabwo uzi ko wa muti nawe amafaranga natanze ari ayo mama yagiye kuguza mu itsinda. Ariko ushobora ugize umwaka, ubwo muti ube warakoze cyane ko uba warakoze mu muke. Uriya mupfumu namwica. Umupfumu wajya kumubwira ibyo gusa, ngo wa mupfumu we ngo wamuhaye umuti ngo ntiwakora. Ayaba yayinjije, ahubwo umuzanye w'imitwe muremure yaguhindura ihene, ukagenda uri guhebeba ku muhanda. Uzi abapfumu twagiyemo kugira ngo mbone uyu mugabo? Uzi Hari abapfumu twagiyemo? Hari uzabona bakagupfumura. Uyobewe yuko ubukwe ni buba, ninde bazajya kureba ngo nishyure, wishyure? Njye rero ikintu nkubwiye Si ni njyewe. icyo ngicyo. Umva ikintu nkubwiye. Ndakumva. Simbisubiramo. Kumbwira ngo ubukwe Papa, buhagarare. ibi bintu simbisubiramo, unyumve nanjye. Reka ubu ngiye kuba umuntu w'umugabo, sibyo? Wafata umwanzuro, wakifatira icyemezo. Umwanzuro ni uyu nguyu: ubukwe tugiye kubwegeza inyuma w'icyumweru kimwe. Aba bantu b'amamodoka, nimba badafite imodoka nzima, bagusubize amafaranga, bakuraho yuko twabatesheje umwanya. Aba ba dekorasiyo, biriya bintu Icyo babikore ushaka hariya. Nta ntebe nzima, Sobanurira. nta kirubu kizima, nta tente nzima. Reka amatwi wumve, mubaze ikibazo. Wowe muri wowe ushaka iki? Nshaka ibintu bizima, niyo byaba bihenze njye nzicuze nyuma, ariko umuhungu njyewe nakoze ubukwe buzima. Twumvikane. Ndagapfusha rukara Twumvikane. izina ry'Imana. Iyo wifuza Aho kugira ngo bazansuzume. Iyo wifuza yuko ubukwe bugenda neza, bugasa neza, uri kuzana amafaranga, tukumvikana. Ahubwo wowe nka data wari kumbwira uti amafaranga ntabwo ahagije, umuntu agashaka ahantu akura amafaranga. Wowe uri kumbwira ngo ibintu byose ibintu byose birateguye, warangiza ngasanga nta kintu Iyo wateguye. Ahagije ntabwo nari kwiguriza. Ayo nafite ni mukeya, jya kwiguriza ahantu hagiye hatandukanye no kuri banki nagenda Kuki? niguriza. Kuki utambwiye ngo Ejo dushake ahandi hantu? Nibaza kunyishyuza, zaza mu bwangu ngo zana amafaranga. Nuko bimeze, gahunda nuko zimeze, ubukwe turabwimura mu cyumweru gitaha. Amatariki yageze. Ari ubu ngubu. Turabyimura, baze mubahakanire, mubabwire ko ibintu byose byimutse, tubishyize mu None cyumba gitaha. bariya barava mu ntara, urababwira ngo iki? Nibashake mubacumbikire cyane, amatike uyabasubize, aho turahombye, ariko tuzakora. Ariko ibintu byose kuri kubimigikaho ubukwe ari ubwawe, njyewe niyo uguriza amafaranga kugira ngo Dore babishyushyemo, njye ndabona umuntu uza akaba coordinateur akayobora ibintu byose. Kuko ugiye kumpesha ishema imbere y'abantu, imbaga y'abantu hariya, nkahagarara ngatambuka imbere y'abantu, abantu bakavuga uti: "Kanaka nawe yarabyaye neza." Ngomba nabishyushye se, ndabishyuhamo? Ni ibyo ngibyo. Nibyo ngo nabishyuhamo. Ni uko ibintu bimeze, sibyo? Nuhita byarangiye kwanza, ubundi tunabyanzura uko nguko. Genda utangariza abantu ko uko bimeze, biriya bintu mwakodesheje, njye hasi nshaka no kugera imbere Uvuga yabo. yuko kujya uvuga ko bugenda isambanye nigurisha isigaye. Njyewe buriya ndacyabitekerezaho, nkumva ntabwo ndi kubyumva neza, ariko nta n'idini ugiye gukora ubu, ngo ni wari warihebye ngo narabyaye, ngo nta mugabo nzabona. N'inkongoro zizababona. Ahubwo ubwo bubwire nanjye ubu ngubu nimbona biri kwanga, nzayatanga nje ku mupfumu. Ubwo njye nakuze bigaragaza imana wahaye, ubwo wakwiziza kugiye gutangira ubona abasore baguterenga, ubwo nyine nzakurangira akayira ukora ubukwe. Ibyagumuwe byabuze ubwenge burya. Ubwenge nyine natwe Ubwo tutarabumenye. Uri umusore, ubwo mubwire ntabwo agomba kuzigera amenya yuko wabyaye. Uwo mwana agomba kuba ari mwana wanjye, uwo tuvukana. Ntabwo agomba kubimenya, ugomba kubihisha. Ariko ni ikibazo. Akaba hazima. Ubuse igihe cyose Naho umuntu usa neza, ukumva usa neza, urabona wagira udutima twiza, imikenyero, urabona tudateye. Ibyo, iyo migambi yose mwari murimo nayumvise cyane rwose, nayumvise. Ubwo se nta soni mufite, abantu bangana namwe? Dina, ugiye gukora ubukwe ufite umwana, umugabo wawe atabizi, ubwo nta soni ufite? Ariko mara yanjye. Ndetse n'ibyo ntabwo tuduteza abantu. Mwincecekesha, usiko mufite imigambi mibi. Imigambi Usiko mibi mufite se? Amaraso abiri. Reba ukuntu ugiye kugenda, sibyo? Umugabo mwubatse, ariko si umwana, umuntu utwika imigahisha umwotsi, ubundi urakeka uzakomeza ubeho, ntabwo bizamenyekana. Iyo ni ishari mukonisha. Ishari? Uraba utagiye kunyambarira impamvu uri kuvuga gutyo ni uko wakumiwe, wabuze umugabo. Ceceka wowe, ntabwo navugana nawe. Ndakuzi mani, wabuze umugabo. Umunyamakosa, ntabwo narenze uko. Amakosa y'iki? None uragira ngo abure umugabo ngo ni uko yabyaye? Ceceka, ntabwo wowe ndi kuvugana nawe, ndi kuvugana na Bill. Reka mvuge, uri kucecekesha. Hanyuma se nkande? Nuko yabyaye? Ni marene we, ucecekesha nkande we? Niba umugabo yaramukunze, urumva ntabwo yakwanga kubera ko ufite umwana, ariko ikintu kibi ni ukubimuhisha we. Icya mbere nkeneye ni ukubona umugabo none. Hanyuma se umugabo murabana iminsi 2, 3, ubundi ubona uwo mugabo? Ariko si wowe yakoze ubukwe? Hanyuma se mu kanya karabamenye ko wabyaye? Utica ubukwe bw'abantu, ndetse n'ibimubwira arabimenya. Kugendera hamwe. Arabirota. Arabirota. Mwamaze kuba abagore. Nyine arabirota ko afite umwana. Arabirota ko afite umwana se? Keretse n'ubivuga nyine, uceceke. Wowe icyo usabwa ni ukuziba, ufunge umunwa, ntugire icyo uvuga, ntugire icyo uvuga. Mureka mbabwira rero, njye nta kintu mpfa na pe, nta kintu mpfa na Dina, kuko sinajya, nta kintu mpfa nawe ku buryo najya kubwira umugabo wawe ngo warabyaye. Ariko Dina, ibyo bintu ni Wabona ibintu amakosa. bikubaho. Ni amakosa byose. Ariko nyine ni amakosa, icyo nzi cyo nta nubwo ruramara kabiri kuko azabizi. Ubizi ute? Mbese ubundi niba Nta ibintu ushaka rumara isaha imwe ariko yakoze ubukwe. Ngaho nyumvise. Rata, ibintu ushaka rumara isaha imwe ariko wakoze ubukwe. Aha, ibyo bintu njye ntabwo mbashyigikiye. Abandi bakobwa babone ko Rudina yabonye umugabo, yakoze ubukwe, Uwo ni umugabo rye iminsi 3, 2, ubundi ibyo byo byayo. Wari wambaye ikanzu. Ni nambara iyo kanzu neza yambaye. Azana yabari, wowe abahungu bakubenze ni benshi. Barambenze ni benshi kubera ko batari abanjye, ariko abanjye bari mu nzira, chérie, bari mu wanjye. Nuko rero ubundi si wowe wabeshe ngo ntago ngo mufite umwana w'umukobwa, n'ubundi warabyaye, ubundi ngo nabimenya bizagenda. Wazibaho uteza abantu. N'ubundi azahita kwanga, chérie, n'ubundi azahita kwanga, ntabwo muraho muricaye muri kuvuga dore ngaba bari mu bakwambariye. Rata chérie, tuza, chérie, tuza, tuza. Ariko Iyo nama uri kumugira uri kuko nanjye iminsi 2 ruramara ubukwe, se ubukwe, divorce y'iminsi 2. Rata chérie, kora ubukwe, kora Ushobora ubukwe. Kukosha, bwira umugabo Aramaze, wawe. aramaze. N'ubu uracafite amahirwe yo kubwira umugabo wawe ukamenya uko Rata arabyaye. ntibimubwire. Mwanya ngo ubusa nabimubwira. Abimubwiye se akamwanga? nkugiriye, bwira umugabo wawe ko Rata wabyaye. Dina, kora ubu. Ntabwo arakwanga, ntabwo arakwanga, uriya mugabo aritonda. Utanamuroga ukuntu kameze. Ariko rero Ugabanye ubushana. nta nama uri kumugira. Iyo. Kandi nyamaze Tina. Ntabwo nambiriye wandangiye umugabo. None sinakurangiye umugabo? Umva nkubwire ati dore sobu mukomeye. Umeze neza se? Komera, komera nawe, nawe umeze neza se? Tumeze neza. Ubu umugeni wacu arakeye, ubukwe bugiye gukurikiraho, ibintu bimeze neza. Urumva rero bana banjye, Ubu ngubu. ikizanye hano ni iki? Wiga mu nyungu ngiye kubabwira rumfiriye, ndeke kubabwira. Oya, nta kibazo, tubwire. Nimba ari abantu ndabona benshi bamaze kuza. Iyo oya, ntabwo ari ikibazo, urega amatwi. Buriya nagenze neza, ibintu byose twarangije. Ibintu babikoze bya Aka kanya urumva twaganiriye n'umuhungu wanjye, twaganira, urumva niyo mpamvu wenda rimwe na rimwe twagiye dutinda mukunda. Kubw'ibyo twafashe umwanzuro y'uko ubu bukwe twabwegeza imbere ho gatoya, bukaba bwahagaze mukunda mu cyumweru gitaha. Nuko twabyanzuye. Ubukwe muzere ko jetro ubukwe butakibaye. Ubukwe ntabwo bukiba, buzaba mu cyumweru gitaha. Oya. Uze kwihangana kuko Tuza, tuza wowe. Kuko umusore wanjye nabonye yuko ibintu byose bitajagaraye. Ntabwo nzi ngo we ashaka ibintu bimeze neza, naho imodoka yayanze, yazanze ngo zimeze nabi, nayo ibyo kurya ngo wapi, yaba ngo iki n'iki, ibintu kimwe cyose nta na kimwe yagize ute yashimye. Niyo mpamvu rero yahisemo kugira ngo ngo mu cyumweru gitaha, ngo we sinzi ngo ubukwe ashaka bumeze. Tuze, njye ntabwo ndi kubyibabara n'ubwo uri Sinzi ngo kunsobanurira. ubukwe ashaka Ariko bumeze rero gute. ushaka wamwumva, buretse. Niba ashaka kuzana abantu bakomeye mu bukwe bwe, ntabwo nzi Ushaka wamwumva, kuko ngo buzaba ubukwe bumeze gute. No. Ese muzi gute ubukwe bupangwa? Buriya muzi gahunda zipfuye? Ibyo Umuntu tubyumva. ajya apangira ngo ubukwe bube ari Ibintu bisanzwe ko ubukwe bwapangwa bukongera Bose bukimurwa. ubukwe Se wareka bufite amarere. Ubukwe bwari Nanjye watanze bwamaze kuba amafaranga, bwaramaze kurarika, abantu bavuye kure bamaze kugera hano mu bukwe, none ngo ubukwe burapfuye. Ibi bintu ntabwo bishoboka. Ariko reka, ibi bintu muzanye hano byo Turaza. ibyo ntacyo bishe ibintu byinshi, bishe nuko atari wowe. Gute? Umusore wanjye ashaka gukoresha ubukwe bumeze Data, neza. ngaho njye ndi kukumva, kuba yakwimura ubukwe avuga ati bube mu cyumweru Buri mu gitaha. Urajye tubikora ariko bungana. Ni ibintu Ariko bareba ko muhombeje abantu, twari twabazi inka yose, imikeri, ibiti byose bari babyanditse birapfa. None tuzajya kubishusha? Ubwo hari impamvu. Tuzajya kubishusha, uretse n'ibyo hari ibintu byinshi biri Ubwo nyine ntabwo muzabishusha, ariko nyine mu ubwo nabo ba nyirabyo bafite ukuntu bareba ubugenzi, kuko ari nyine bazina numva ni ukuvuga. Ariko ushaka wareka no kurira. Ihangane, si ugomba urukundo umufitiye. Oya. Hino, egera hino. Ariko nayo Wowe ikintu cyo cyari Ushaka yareka no Uruhe rukundo? Uruhe rukundo? Nese mu cyumweru gitaha ni Washana urishimye, ubukwe bwa mushuti wanjye burapfuye, none biragushimishije? Nuko byifashe rero, ubwo nibwo butumwa nimazaniye. Ariko muze muri kuri mu bukwe, mwaretse ubukwe bukaba ubundi muri mu Umusore wanjye yanzuye ko ubukwe bugomba kuba mu cya cyumweru, kuko afite abantu nyine bashamaje bazaza mu bukwe bwe. Ariko umanza ashaka ngo ubukwe bwe buzatahwe n'abazungu. Ubukwe Ategereje ngo muri Cyane. Amerika n'abo muri Sudani Cyane. n'abahe n'abikuzimu Cyane. bose baje. Ariko njyewe wa musore ndi Abakuzimu bo kumwumva. ntabwo barimo. Niwe yatekereje agasanga ntabwo bigize Ibintu biri mu bukwe. Biri kugenda neza, ariko Ibintu nanjye nkurikije uko muzakonsoma. nabibonye hari ibintu byinshi bitanameze neza. Urukundo riseseme batugende mbabare. Ufite ikihe kibazo? Ufite ikihe kibazo? Wambabuka nkura muri Wamvuye mu maso, wamvuye mu maso, wamvuye mu maso. Mbabwire sibyo, mwamuretse umwe mutuze sibyo? Wamvuye mu maso. Mwihaye abantu, mwihaye abantu, ntacyo mudakoze, nanjye muransebeje, turi kumva. Wamenya ko turi Nanjye muransebeje. Birarangira nshwanye nawe. Wese ubundi ni gute utari gushwana nanjye uri kunkora? Gute wankora biriya bintu wowe, ahubwo ukaba uri gutinyuka kukunjira imbere, nta n'isoni ufite wanciye? Ubundi ukamubaza kureka ibibazo mukabikemura. Bakemura iki? Bakemura ikihe kibazo? Iyo tuza muzabikemura nyuma. Inde utuzi? Wari kubiki yabwira wowe? Iyo ureka ko Iyo umbwira mbere hose ko wahoze uri Ariko nawe ndi umwana, ntabwo ari ukuba ndi indaya, kandi nawe akunda kukubwira nimugoroba. Igihe tumaranye ntabwo ukizi, ntabwo ukizi. Ndi rero nabarebaga nkabona agakungu kanyu karimo ikintu, nkabona hari ibintu mu nyinga, nkabona hari ibintu mu nyinga. Ubundi umugore urabyara ni ikibazo, niba byarabaye nkabyara bivuze yuko Ku buryo uzakwihangana. Urebye ibintu mukoze mu rusengero, abantu basigaye bumiwe, padiri asigaye ameze ngo Itonde wumve. Eh? Kumva nawe fatira. Mana, babarira, wimukubita, Mana, nshaka. Cyangwa nkubwire, inkwano zanyu muzitware. Uri kureba. Abo bantu ibyo batetse mubigaburira abantu babirye. Mani, nabo batabirya mubimene. Waba umuntu w'umugabo, waba umuntu w'umusirimu, Mani, ukareka gufata umwanzuro umeze gutya. Ubusa bwawe nabujugunye, si? Reba ukuntu intoki mubereye nawe, reba ukuntu mubereye. Ubusa bw'ino nshinzi, indaya gusa. Mureke mbabwire, sibyo? Mureke mbabwire. Mana yanjye we, Imana nk'umutima ukomeye, Mana nk'umutima ukomeye, ndi kumva nakwasa. Mani, babarira, we kumukubita, Mani, hano nta kiraguhava amaraso. Mwamvuye imbere, mwampaye amahoro mukamva imbere. Umva nkubwire wa musore we, umva nkubwire, tuza wihangane, n'ubundi byabaye byabaye, urumva n'ubundi ntacyo uramira. Nemere nshaka indaya tu? Ninde umuntu kuba yarabyaye bivuze yuko ari indaya? Ibi bintu iyo ubimbwira mbere, ngewe nagukundaga nari kubyumva, ariko kugeza uyu munsi utari Ndabikubwira nimugoroba. Umva nkubwire, ariko rero nawe wabaye ishyano, wabaye ubugoryi, namugiriye inama Kwanza nkabikubwira. Wowe va hano. Wowe yabaye injiji. Va hano, va hano. Aha, reka nyereke gusa nyine murebe ukuntu Va hano, mubijyemo. va hano. Ndagiye. Mabeshi za mabeshi, abantu b'abahanya b'abatindi gusa. Uri kunyigira mu biki se? Uri kunyigira mu biki? Wanyumva. Ntukore ikosa ryo kunyegera, naguturitsa, nagushwanyurira hano, nakubara urwo rutwe narucamo kabiri. Karaya kabi gusa, mubeshyi mubi. Kazimamagare wa mushuti wanjye, mubwire ibibaye mu bukwe kabisa. Wenda ibi ntabwo ari byo. Cyane cyane kimeze nka kiriya madamu. Mana yanjye, kaze muhamagare mubwire ibintu bibaye, wenda nyiribwa anabuzamo pe. Ibi ntabwo ari byo. Allo, bumeze bite se? Umva, wimbwira ngo ngiye ngo bimeze bite, nta kuntu bimeze, nta kuntu. Ahubwo tega amatwi wumve, nimba ugiye kuza birorohera, rorera bireke. Uzi bwa nkuru bwanjye ngo bigiye gushyingirwa, ukuntu ibintu tubiboreye. Araje, nimba haje umugabo wabyanye n'uwa mukobwa, aba arahagurutse aravuga uti ngo barabyaranye. Ibintu bibaye sinzi ukuntu nabikubwira. Umva, nataye umutwe, nabuze uko mbigenza, sinzi n'uburyo ki nabigusa. Nta soni. Wambabariye ukanyumva, ubu iyi myenda Uri ndayinyuze. kumva, uri kumva ukiri umuntu wemerewe guhagarara iruhande rwanjye kuzi kutagira ubwenge? Nawe mbwira ahantu ndanyuze iyi myenda. Nirukanye umuntu wari kugutabara aragiye, usigaye unshinanye, ushinze imbere yanjye. Ubu ndanyurayo, Mana yanjye, wambabariye. Mana, ndi kumva naguhekenya, nagukanje, nkagucamo uduce duce, nkagukatamo uduce Basi duce. nyine menye ngo birarangiye. Gapfe gatatu Wowe gahambira. Ndamenye ngo ndapfuye, birarangiye. Wabubona bwibombaritse, bwigize ubuntu bw'ubunyantege nke, bwigize iki, bwigize iki. Umushinga wanyu si mwarimu wurangije neza neza? Bana we. Njye reka mubwire, aho kugira ngo nshakane n'indaya imeze nkawe na rupita ininja, rupita imeze nkawe y'inyamanyanga, y'inyamayeri, ikintu kitagira ukuri na kumwe, kubakira ku kinyoma, wa mbesire. Se ndanyurayo, Mana, kuko Mvana urutwe rubi imbere se nyine, mvana urutwe rubi imbere, sinzongere no kukubona mu maso yanjye. Uri kunyumva cyangwa ntabwo uri kunyumva? Mvana urutwe rubi imbere, sinzongere no kukubona. Mwana we. Mana yanjye, kuki utama imbaraga zo gufata umuntu ngo Sobanura kugira unyumve. Eh? Ngaho umugeni arahatutse, umusore arayirukanse, umugeni amwiruka inyuma. Ubu abantu bisigaye bicaye bumwe bifashe ku munwa, kandi nakubwira ngo agiye kumpesha ishema imbere y'abaturage, ariko aka kanya numva usebye, ndasebye nganayibaza koko. Eh? Nose nabigenza? Yego, ni umwana wanjye, ariko oya, ubundi nuko ari uwanjye nakagombye kumukaraba akamvira mu muryango, ariko kuba ari uwanjye ukaba umutima wa kimuntu uhita umufata nkamureka. Nganayibaza nawe aho ari wowe. Nifashe ku munwa, nanjye ndashatse uburyo kimvamo imbere y'abantu. Nganayibaza iyo bahagurutse bavamo ngo nuko haje umugabo ngo yabyanye n'uwa mugeni bagiye kubana, kandi namuhendahenze kugira bagire ute babana, afite n'umwana yanjye yanze. Wahagarara, wambabariye. Hagarara. Ngaho humura, ngaho, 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 ngo tuza rero, tuza, tuza, utaba umusazi. Mana ishobora byose, kuko Mana ikomeye. Wifuza ubukwe bwiza bugezweho kandi butazibagirana? Igisubizo nta kindi, ni Ireme Decor. Dukorera hano imbere y'amarembo ya gare ya Musanze, imbere y'abamotari, ni mu nyubako igeretse, dukorera muri floor ya kabiri. Bimwe mu bikorwa dukora birimo kwambika abageni neza kandi kinyamwuga, dekorasiyo zigezweho kandi zikurura amaso, keke z'abageni zaba intoya ndetse mu byiciro bitandukanye. Tuguha serivisi nziza ku giciro cyiza kiri hasi, tukagutegurira umunsi wawe w'ibyishimo mu buryo budasanzwe. Twambika abageni ndetse n'izindi ngeri z'abantu benshi batandukanye bifuje gukorana natwe. Udusanga imikenyero myiza kandi igezweho, modeli nshyashya ya keke ndetse n'amakoti atandukanye agezweho ya gisirimu ku bagabo ndetse n'abasore bifuza gukora ubukwe ndetse n'abandi basanzwe. Ntukongere guhangayika kubera ko Ireme Decor yaje nk'igisubizo kuri bose, cyane ko ihari kugira ngo igufashe gukora ubukwe bw'inzozi zawe. Si n'ibyo gusa kandi, kubera ko iyo uhisemo Ireme Decor ntabwo ari bo uba uhisemo, ahubwo uba uhisemo ubwiza, isuku n'imiterere cyangwa se modeli zigezweho, serivisi nziza kandi yizewe, ndetse no guhabwa agaciro nk'umukiriya. Umunsi w'ubukwe bwawe tuwugira uw'agatangaza. Nongere mbibutse, uramutse udukeneye wadusanga imbere y'amarembo ya gare ya Musanze, ni mu nyubako ifite koridoro, turi muri floor ya kabiri, cyangwa se ku bindi bisobanuro ukaduhamagara kuri izi nimero ubona imbere kuri écran yawe. Hamwe na Ireme Decor tandukana no guhangayika wibaza aho ukura imyambaro ndetse n'ibindi bikoresho byose bikenewe by'ubukwe.